Ikipe y'umutoza w'umunyabrazil Roberto Eh? Yitwa Roberto Goncalves do Carmo. Roberto Goncalves do Carmo. Goncalves do Robertinho. Carmo. Cyane. Yagombaga kuba ijya mu kibuga ni nyuma y'iminsi Rayon Sport imaze ititwara neza. Ari ku gitutu gikomeye. Ari ku gitutu gikomeye cyane. Hano bareba bavuga ati ikipe zose twarazitsindaga mu buryo bworoshye. Ubwo rero Ni tunabararikire ko tugiye kujya muri Rayon Sport, tuganire ku mukino w'igikombe cy'amahoro, tuhita tuninjira muri operasiyo Karungu. Nabonye abantu benshi babaza operasiyo. Operasiyo irahari Ariko rwose. tubanze umukino wa Rayon Sports. Yes, tuhita twinjira muri operasiyo Karundura. Nepo, 11 ba Rayon Sport, umutoza Yes, Robertinho kabisa. yari Pasi yari ari mu izamu nk'uko twagiye tubyifuza, tuvuga tuti igihe kirageze ngo nawe ahabwe umwanya. Agaragaza ubushobozi bwe nawe. Agabanye ubushobozi, agaragaza ubushobozi bwe nk'uko Kazungu yabivugaga. Ombolenga afite intara ari kuri kabiri, niwe yagiriye icyizere mu gihe. Ni impamvu yumvikana, ejo twari twabivuzeho. Ngira ngo niwe wavuze ati Ombolenga yari amaze iminsi mu mvune, akeneye match nyinshi. Match nyinshi. Akeneye Tukavuga gukina. kubera ko ari umwizerwa, ari we ubanza, tuti niyo atakina agakina Serumogo. Ariko nibyo ibyari bikenewe cyane ni Ombolenga ugomba gusubira muri forme. Agomba kugira rythme. Mu gihe rero kuri gatatu ni Hakimu, ubugingo bw'abantu ntibashidikanya. Ni urucabana. Baramuzi. Ngira ngo twabonye nta n'umusimbura afite ariko. Ntawe, twaravuze tuti umukinnyi Ariko wo kuri hari umwana kabiri. witwa Fabrice w'umuhanga, Yatubwiraga ejo bazaha umukinnyi. icyizere kuko n'ejo byarashoboka kuko yakiniye match, ariko baravuga ati Rutsiro Ntabwo wamwizeye. iyo tugatera Musa ntabwo wagenda gutyo gusa. Ariko agatera Musa wazigiye kumwihaniza ikamukora icyo kintu, ko yarabanje arapigwa 1-0 cya shampiyona, akubitiwe mu rugo. Robertinho arashaka kumukuraho aya mateka, kavuga ariyo ntigeze kungiriza Robertinho. No, ya Rayon Sport ahubwo yungirije uyu w'amarinete wajyanye Rayon Sport mu matsinda, ninde Iva. Minayeri. Iva Minayeri. Ese Bano wari umutoza wungirije numva muri Rayon agatera Sport. yarigeze gukora muri Rayon. Yabaye muri Rayon Sport kiriya gihe. Iryari rero ni iki? Urumva ejo nakunze, reka nkagaruke aga bamaze gutsindwa Rutsiro yarapostinze avuga ati uburiye umubyizi mukwe ntako aba atagize. Atageze. Kuri social media za Rutsiro. Cyane. Mu gihe rero muri axe harimo uwitwa Yusu Diagne wayoboraga Aimable Nsabimana, hagati Suleiman Dafe afatanya na Richard ndetse na Muhire Kevin. Mu gihe Kevin twamutekerezaga twumva ko Niyo mpamvu nese mbona ko match ikomeye twabonye rero na turi kumwe na Nepal, turi kwitegura ikiganiro cya nimugoroba. Murabona Tuvuga ibyo ati, ibyo dutekerezaga si byo. Cyane Twaba rwose. tubihinduye isura kabisa. Uruhande rumwe Adama Bagayoko, urundi Iraguha Haji hataka Faringanya. Ubwo rero ndibaza abitwa Biramahire Abedi bari mu bisheke bimeze bite? Turaza kubigarukaho muri operasiyo. Irakomeye. Oya, Niba Biramahire Abedi abura kuri iyi match ibanza, Ema arabifite. Ushobora gusanga ikibazo atari Robertinho. Oya. Nyamara Ave arabifite. Turabigeraho. Tutacura. Kuko numva ko Turaza kubigeraho. Robertinho mwabantu mwe muraza kumva iby'amatwi yanyu. Dafe aje nyuma. Yego. Abonye umwanya. Ahise akijyamo. Ariko Abdulayi waje mbere na Abdoulaye Biramahire umenye, Abdulayi Jaro, Biramahire umenyere shampiyona yo mu Rwanda, utavuga ngo arasaba ibintu byinshi, arabura umwanya ati. Erega ikintu kigaragara cyo ni kimwe, uyu Robertinho yakoze wenda nk'izo mpinduka kuri match ejo, ariko Cyangwa yari abizi ko afite pressure. Cyangwa igitutu kimuriho. Yarazi ko Abo ati afite niza pressure, nawe wa simperuka Abedi nizeye. gutsinda. Simperuka gutsinda, kandi buri ikintu cyitwa winning spirit ni ikintu gifasha equipe, donc uri muri uwo mwuka wo gutsinda biragufasha cyane no ku zindi. Wewe utakaza. Buriya no muri na mbere yuko shampiyona igaruka muri phase retour, Rayon Sport batekereje gukina match za gishuti, abantu bajya inama bati reka reka, ati kereka nimba ari icyiciro cya kabiri tugahura n'ikipe tukazitera. Turusha. Tukazitera bya nyabyo. Za 4-5, 4-5. Bagaruke muri wa mwuka wo gutsinda. Ariko nuza nishidikanyaho Icyo gihe bakagutera. Ikagutandika. Biriya twako ni wa mujyi wo gutsindwa abantu bakomerejeho. Ntabwo wari buze kubitekereza ko wakoze rotation nyirizina. So urumva kuzana Youssou Diagne na Nsabimana Aimable, donc ni abakinnyi bose basinye, ntabwo bavuga ngo Aimable ngo ni umukinnyi w'umusimbura, ni abasiniya bose. Gufata Ombolenga ugafata Hakimu ni nk'aho ari defense ya mbere. Cyane. Pasi ya baravuga ati ni umuzamu n'ubundi watangiye shampiyona afata. Nuko Byagenze bite Kadimu kugira ngo atitire? Kadimu nuko yaje agafatiraho agakomerezaho, ariko ubundi pasi buriya shampiyona ijya no gutangira Niwe wari uwa mbere. Niwe wari uwa mbere. Niyo mubyibuka. Na mazina Cyane. yarambwiye ati umuzamu wanjye Cyane. wa mbere ni pasi. Yari pasi ya twese tubibona. Hanyuma médiane, nimba uzanye umukinnyi umukase namenya amakuru, buriya urumva match itaraba twe tutaramenya amakuru, ngo abakinnyi bose bakina mu kibuga mo hagati, uwitwa uyu mutaramu witwa uyu Dafe bamuryamyeho bose, turaza kugeraho muri match nyiri. Tekinisiye, ariko ubundi uko byiza Urumva? nta mukino ufite imitego nk'umuswa. Niwe Kuriya wapostinze mitego imitego, imitego ya Dafe. Iriya miheto. Yayipostinze kuri Twitter avuga ngo uriboneye imiheto murabivugaho iki? Ko noneho harimo kujongera ballon, harimo gutera amanota, twabitse Gake gake, amanota tukiri abana. Cyane. Utuntu tw'utujongere. Uriya ashobora kuba wenda abura umwuka, ariko cyitwa ballon, Hatari. Fundi wa mupira. Yego. Hanyuma aravuga ngo ndazana Keve, azana n'utwe Richard, bivuze ngo ni médiane ya mbere yari ari gutestinga. Cyane, nanjye nayikoze. Izajya ibanzamo. Nabyemera, nahise mbibona. Ubundi Rwose. niyo médiane izajya ibanzamo ya Rayon Sport. Ni iriya. Noneho batatu b'imbere. Ariko sinjya nibeshye, mbivugiye aho, ndacyashidikanya kuri Richard. Nitaye kuba kritika ibi n'ibi, ibi n'ibi, ibi n'ibi, Richard mbona niwe Lamine Ba. Mfata umwanya nkajurira, nkavuga ngo niba uyu muntu yajyanidutse. Ajyaniranye n'imbaraga za Rayon n'igitutu cya Rayon Sport. Nasanze atari byo. Richard. Richard ntiyirukanka, ni umutekinisiye, babimugezeho nibyo, ariko ya migigirano rimwe na rimwe, buriya Muhire Keve icyiza cye nunamusunika ballon arayigwana. Delestiri, icyiza cya Ntabwo afite Richard, ikintu wenda bamukundira, ikintu cya mbere azi kugumana umupira, ntabwo apfa kwitakaza, nubwo hariya atanga amapase, ko azi gutanga imipira muri profondeur cyane. Ariko imipira ya hano hafi gutya. Hafi hariya itakaza. Cyane. Ariko buriya arafasha, kuko uriya box to box mwiza ugufasha no kurekipera, urazi kurekipera, arabigerageza. Ndabyumva. Ariko icyo bita kwihuta, hari ikintu utazi. Kwihuta byo ntagenda. Rayon Sport ku ikipe irusha, Richard ni inyenyeri. Ah, Ariko ku ikipe nkuru yiteguye Rayon, Par contre, nko kuri Mukura. Ibaze. Ikibuga cya Mukura ni cyiza. None babona ibibuga bibi. Reka match kazu. Ibuka nk'aya match Rayon Sport yakinnye bataherukana w'umuhuro mu Mahoro. Uzi ko Richard wagaragaje ko azi gukina, n'abafana banamukunze bakamusaba kuba muri kirita. Nta myitozo abakinnyi bari bakoze iriya se, ko ari ugutoragura abakinnyi bose Urumva muze dukine. icyo mvuga, match Ariko Rayon Sport match ikomeye cyakora Kugira ngo match ya derby yo mu Mahoro yaramunaniye. Uretse Match yo mu Mahoro ya uretse derby. Mashami wivangira Yego. kuri médiane ya Polisi, kugira ngo Richard yakoraho. Ah, ohe, reka reka reka. Musanga gatandatu, umunani ya Bedi, 10 Katerega. Umugande Ntushobora kumubona. Ntabwo Umubona kuri izi kipe rayirusha ziyitinya, ziza zidefanda, ariko ku ikipe zikomeye, nareba kuri derby ya APR ndamubura, n'izindi nkabona imirongo Ariko 50 kuri 50. Ariko kubera ko Rayon iba yakibonye. Nepo, reka nkwibutse kazu kuri match ya Polisi bakina Rayon Sport besezera ejo bundi mu gikombe cy'ubutware. Uzi ko Rayon Sport yatangiye gukina neza ariko Richard yinjiye mu kibuga, nimba ubyibuka. Nabo bataza ku ikarita y'umutuku. Yewe. Niyo bataza ku ikarita Ntacyo y'umutuku. bitwaye. Kazu. Kuwa gatandatu Ntabwo ari mabi. Kuwa gatandatu rero na Kiyovu, n'ubushize Kiyovu yariye bine, kuko impamvu nkubwira ngo niyo akora amakosa, Fall Ngagne aba yakibonye. Nta muntu rero ushobora kubona amakosa y'abakinnyi. Buriya nanjye Ariko ku ikipe ikomeye, Oya, Richard ku Muryamye. ikipe Nanjye ikomeye gukina. ntashobora gukoraho. Muryamyeho, kuko urumva Ni uko APR na Rayon ari kera nari ngiye kuguteguza ngo uzarebe Dawuda na Ruboneka Kazungu. bari hagati. Buriya hari reality, hari Uzi kuri derby. Ubundi derby ntikinwa, burya derby iratsindwa. Nibyo, umukinnyi ashobora kuza ukaramuka gutera match. Muri iyi retour tuzabona uruca, tuzabona Ariko Niba Richard, uzajya eme, uzi impamvu njye muryamyeho akantu kamwe? Buriya Richard Tactical ngiye ubundi- kugira amahirwe Nepo. akinane na nimero 6 mwiza. Wanyawe. Ntaguciye Wanyawe. Nepo. Kuko buriya Richard atarubandura. Ntaguciye Buriya Roger yabasabaga akazi kenshi. Cyane. Nk'umuntu Cyane uri mu bro. kibuga cyane, tactically ni iki Richard arusha abandi bakinnyi muri Rayon Sport? Urakoze. Buriya ikintu nari ndimo ngarukaho, gukinana n'aba ba Roger, umupira wose abonye ashaka kuwusubiza inyuma, ushaka ko adashaka ngo bawukinane hagati. Mbabare kamvuga ako kantu gatoya. Ikipe zo mu Rwanda zose abatoza bahura imyitozo imwe, ballon ziba zisubira inyuma kenshi. Ntabwo Umupira uvuye hagati bawuhaye umuzamu. Oya, umudefanseri yawuguhaye ngo mukomeze imbere. Mwebwe murashaka Urawumusubije. Mwebwe bari bakureba umupira, mwitegwe ko niba umuzamu Byibuze muri build up, muri gutangira kubaka, wabikora, ariko noneho ballon yose areka Buriya ahita ahita yihindukira. Ubundi aba Richard. Oya, ni kuvuga. Turavuga Iyo ari Amavubi. Turavuga Roger. Umupira muri rusange wo mu Rwanda, pasi ziba zijya inyuma. Dore ibintu utamenye. Njyewe ni amakuru ntawe n'umuntu uri kuri bande touche kuri match y'Amavubi ndetse na South Sudan. Uwitwa Roger niko yikineye ikinira Semba. Uwitwa Jimmy Mulisa afite pressure, akeneye ibitego. Roger yayirekiperaga agahita ahindukira akayikubita karemo. Jimmy Mulisa amuhamagara nk'inshuro nk'enye, nk'inshuro eshanu. None sasa Mulisa aramubwira ati: "Rero Roger niko akina, nibitagenda ukura mufisire, match arayivamo, ntabwo ari buze kuza kwishobora." We yabyemeye. Iyi minota 30 ngo amaze kumuhamagara gatandatu, Muhire yaje kuri touch aramubwira ati: Aho rero niho nakomereza. Hari ikintu mutarakurikira rero, umupira wacu mu Rwanda muri rusange usubira Iki inyuma kibazo kenshi. kirahari, Kazu. Wakomeza. Icyo navugaga rero ni iki: Richard burya afite qualité yo kugumana ballon. Buriya box to box Ah, Richard ni muzima. asabwa kugira iyo qualité. Kubera iki? Umupira mbere yo kuwuha nimero 10. Ushobora gusanga bamufashe. Bimwe twavugaga ngo kenshi Shaka Muhire Keve solution. Adversaire aza aryamye kuri Muhire Keve. Buriya buri kipe yose igira umukinnyi adversaire aza yiteze. Ukenera umukinnyi wese ushobora kugumana ballon, ari we Richard, akagira qualité ko ashobora gutanga ya mipira mu ma profondeur, kimwe yavugaga witwaye azi ya abakinga mipira ya be, ma long aba passe, kuko mu gihe mugishaka Kevin hari igihe adversaire amuhugiraho. Adversaire muri kwa gukomeza kutamenya icyo bahita nabo bakora, bagakiriya bagasiga ama espace. Yego. Urumva ayo ma espace ashobora kuyatangamo imipira. Iki ni ikintu nemera. Umva impamvu ari Buriya important mu bintu bya Robert, reka nkunganire, twunganirane. Ariko hagati aho hari n'umuntu umbwiye ngo Robertinho yahasanze ngo Gatera ngo agihari Musa. Yarahamusanze ariko ntabwo bakomezanyije, ndabizi. Ntabwo bakomezanyije. Wari ugiye Urumva, kwamugana ni nkunganiye, buriya Rayon Sport, uwitwa Yabonga niwe wabinsobanuriye, kuko urumva ni umuntu uzi umubiri w'abantu n'iki byose. Arambwira ati: "Twebwe mu ikipe ya Rayon Sport tugira abakinnyi typique b'aba winger, ariko abakina ni abakinnyi bano bita ngo ni abakinnyi bagira imikaya yeguka demo, bakora siporo cyane." Donc bagira amaguru aremereye nka kuno kwa Haji. Buriya na Basa niyo case, akaba ari nacyo uyu mutaramu w'umukongomani ngo kituma yibura no muri système ya Rayon Sport. Robert nyakeneye aba winger b'aba sprinter mu magambo make. Twanamwibagiwe. Cyane. Tumaze kumwibagirwa. Ni ukuvuga ngo Iki akina kintu nicyo- aba winger b'aba sprinter. Emi, iki kintu avuze, ikintu naribonye kuri akina ku bakinnyi b'aba-sprinter. b'aba winger bari. Navuga ati no ngo umupira wanjye, transition ya mbere ntabwo ari Kevin buze kuza kuyikora muri médiane, ahubwo iraza gukorerwa kwa Basana wigendana wihutana, cyangwa se witwa Iraguha Haji. Niyo mpamvu Iraguha Haji ari pi ikomeye muri jeu ya Robertinho, kuko nyine araguha sprint 9 muri match imwe. Nimba ari umu sprinter, aba winger ari aba sprinter, atari ukuvuga ngo ni aba winger bari buze kugira resistance. Uwo muntu ukenera umuntu uzi gukina muri profondeur. Cyane, iyo Ushyira mipira yigezayo byihuse. Ushyira Kuko uzarebe Haji, aba winger bihuta baza kwikinira. Abantu badukurikiye bazabirebe ikintu ari kuvuga. Uzarebe Haji, imipira ye kenshi azisanga umupira wa mbere awukina cyangwa se n'ibitego umu right back uzi ko ataramugeraho. Richard atuma na ba Hakimu Cyane. wa mu winger ugenda. Hakimu afite ibitego nka bitatu yatsinze kubera kuri assist za Richard, arawushyira muri profondeur. Tureke n'ibitego, Bitewe n'uko afite usanga reflex ahantu ashobora gutangira yo gushyira umupira abantu biramworohera. Hari abantu bameze nkanjye batumva indimi, mujye mugerageza profondeur mubishyire mu Profondeur ni nko kuvuga ngo tuve uri umu winger ukina ku ruhande. Umu winger ubwo akina Donc, kuri ruhande. Ukina kuri 7 cyangwa kuri 11. Donc ba bandi bakina ba mababa, niko babita mu Kinyarwanda. Hari baba bashaka gukina imipira kwa kundi utera umupira muremure, niyo relance, cyangwa se umupira bagiye gushyira muri profondeur nk'uko tubivuga. Ubwo profondeur- Barawushyira, ni ukuwushyira imbere y'abantu bose ku buryo awirukankira Ubwo ngo akawubatanga. Aranagabara imbere. Donc Umu winger agenda awirukankira awusanga. bitewe n'uko azi- Aho niyo ya qualité Richard afite yo kuvuga ngo Niwe wa mbere mu Rwanda. Imipira. Niwe wa mbere mu Rwanda, niwe wa mbere kuri icyo Kuba, kintu. umupira uri mu badefanse Donc, cyangwa aho mu ufite kibuga muri médiane, muri médiane. abantu bose barabona agiye kuwukinisha Keve cyangwa se awukinisha undi muntu, arawuterura, arawujyana. Akawushyira muri espace nk'uko rafata urugero rwa Real Madrid. Niyo ikoresha type zabo ba winger. Nimba ari Ceballos cyangwa se nimba ari umumediateri runaka, azi ko Vini afite umuvuduko umeze gutya, aza ahashyira umupira, Vini akawusanga. Na Icyo Rodrigo. cyaba gituma se uwitwa Muhire Keve, kubera izo passe za Richard, atanga ama assist menshi kwa Faringani. Muhire Keve dore we ni master wo kumetiriza ngo médiane ballon turetwaramo gute. Hari option ebyiri: hari ugucisha umupira hagati. 8 wimuwe. Hari ukuwucisha hagati, hari ukuwucisha hagati, hakaba no kuwucisha ku mpande. Ni option ebyiri zo kwataka. Muhire Keve rero ni mwiza, n'ikimenyi muzabibona, Rayon Sport iyo ifite umupira hari igihe ubura solution, Keve akagaruka imbere ya defense. Muzabibona abaje kuwutangira, burya nicyo kiba kimuzanye, kuko azi ko afite Roger utari umubora, arawutangira na Richard, niba ubura solution bashyira kwa Haji cyangwa se kwa Basane. Niyo mpamvu uyu Richard Akoresha impande ni cyane. piyo ikomeye Zituma impande muri atuma Real impande za Rayon Robertinho, kuko azikinisha ba winger be. Kuri aka kantu Yemi yaravuze, uzarebe hari ukuntu tuvuga ngo Richard yatanze uwo mupira kuri abo ba winger, ayo ma long pass, nibyo ashobora kubura hacu witwa Iraguha Haji. Keva ahandi abera hatari, Baramugarurira. ahita agaruka gukina iyo ballon, Baramugarurira. arakwegera. Hari ibintu bita gukinira mu ma triangle. Hari ukuntu muvuga ngo ni nimero 8 ari kumwe wenda na 6, 3, yego, yes, aha Kazungu arabisobanuye. 10 abakora iki? Uko bahererekanya uwo mupira, bari gushaka uburyo abandi bakinnyi muba bien placé, mujya mu myanya yanyu neza. Niyo handi Keva ashaka kubona umupira, uzabireba agaterura nk'umupira, ugasanga yamaze kubona ko Faringanye yamaze kwidetasha abandi Ari mu mwanya mubi. baryohewe na kwa kundi Rayon Sport iri kubaka Guhanahana. ama triangle, yaba ku ruhande rw'iburyo cyangwa urw'imoso, kugera kwa Faringanye umupira ukamugeraho ari bien placé. Bwa bwenge bwa Icyo Kevin. Cyangwa se kugera ku muwingu uri ku mpande. Icyo Cyane. kintu Nepa avuze cyo kubaka triangle, wenda dusobanurire abantu bahita babyumva. Ni ukuvuga ngo ufashe nka Richard ateye nk'umupira muremure. Urumva niba ateye umupira muremure, hari umuntu ukina kuri 7, reka tubyite bya bintu bya kera, arakina n'umuntu ukina kuri 2. Birasaba ko bari buze kuza gukora périmétration, ariko iyo périmétration igakunda mu gihe hari umumediateri. Donc uwo mumediateri rero ahita aba Muhire Kevin. Akenshi araza, nimba ari uyu Azizi Basane bahaye umupira, arawumugarura ameze nk'ugaruka muri box. Ubwo iyo bashyize umupira aho twise muri profondeur, birangira wa muwinga ameze nk'ugiye guheza uruhande kazuba. Noneho wa muntu ugiye guheza uruhande ntabwo ari buze kubasha kuba yagarura ballon areba neza muri surface. Birasaba ko ugarura inyuma surface de réparation, ahubwo akawuhereza uwo Kevin. Gusa impano ikomeye ikipe ya Rayon Sports Oya, Wakara uzwi Wakara yadukosoye, ndatinde ambabarire. Wakara. Wakara si babyibagirwa. Abantu bakomeje kunyandikira mbwira ngo Gatera Musa yungirije Robertinho. Wakara we niwe bimbwiye rero. Wakara. Mwagenti Karenzi. Karenzi Alex. Ariko nzi ko ngiye Karenzi Alex arambwira ati Gatera yungirije Robertinho. Ariko ntuza bakora. N'abafana bandi babareye rwose bakomeje kubyandika. Baranakuranye ariko na Ivan Minnaert, kuko ikintu cyatumye Gatera abona n'akazi, ndabyibuka, ni uko ari fluent mu Gifaransa. Birashoboka ko Iva agiye Yakomerejeho. Niyo mpamvu nakubaje. Yaba Iva yarakomeje. agiye ntiyamusanze. Icyo nzi cyo ni uko byageze aho Robertinho akazana umwungiriza we wundi, ariko bashobora kuba barakoranyeho. Rwose Kuko igera abantu mu benshi matsinda abantu Gatera benshi yararimo. babinyandikiye Igera bavuga mu ati matsinda Gatera Gatera Musa yararimo. yungirije Robertinho. Agera mu matsinda Gatera byo ndabizi ko yari arimo. Wakomeza. Umutoza wungiriza. Yes. Kandi uwo wagejeje mu matsinda. Nubwo ariko tunashimira n'abantu None se Rayon badukurikiye. Sport yaramwambuye? Gatera ibyo simbizi, ariko bize kuvuga ko batinze. Kubera icyo aba ayirakariye nibyo mvuga. Oya. Hari ugeze kuvamo avuga Ariko ni ati akazi, njye ndabyemera. Abereke ko ashoboye. Niko Yes, fine. yanivugiraga. Okay. Kuko Ruremesha nawe yajyaga ayitsinda akavuga tubanza itaramwishyuye. Yego. Dusoze ku mukino rero wa Rayon Sport wari ukiwukomozaho. Magnifique wenda dufashe atuzanire n'amashusho ya match yo ku munsi w'ejo. Rayon Sport jya Ariko yatewe kandanda cyane Rutsiro ngira ngo. Oya, half time Rayon Sport yakinye neza kuko yabonyemo n'igitego mu gice cya mbere kiri. Ariko Yusuf Diagne ashobora kuba atoroshye gutsinda. Oya, erega we bakubwira ko mu karita afite bamubara nk'umubitere cyane kuko umaze gukina imipira mu kirere. Kandi ni mugufi. Oya, ntabwo ari mugufi. Yusuf Diagne Ku muntu atari muremure Yusuf Diagne. Oya, Yusuf Diagne asumba ni Aimable. muremure. Asumba Muremure. Aimable. Detente hari wenda. Oya, ariko asumba asumba Aimable. Aimable. Buriya. Gusa ariko Asumba Mike Aimable. ashobora kuba amusumba, ariko asumba Aimable. Asumba Aimable rwose. Singuriya si reba iruhande rwa Pasiya uwo wunamye. Oya, Ni muremure, Yusuf we ni muremure. Reba ari kumwe na Pasi, ni muremure. Oya, ni muremure byo kuba uri muremure. Reka urebe ageze nko kuri ntuza. Yaharenze. Oya, ni muremure inyuma Tombo wa inyuma Sam. ya Sam. Yusuf Diagne we ni muremure, azi no Muremure. gukina imipira, azi gutsinda mu magambo makeya. Buriya ngo yakiniye muri Maroc mu cyiciro cya kabiri. Ahubwo se siho yaraturutse? Urumva atarasubiyeho muri Senegal. Ntabwo yakiniye muri Senegal. Ntabwo oya, yabanje muri Senegal arazamuka, niyo mpamvu uriya Omar Nyinga amwita grand frère. Dufite iminota Mukuru wabo. itarenze 8, saa 6:15 tuhita twinjira muri operasiyo. Reka tuganire kuri iyi match wari ubikomejeho yemeye kugira Yes, ngo nandi kuvuga ko ni igitego cyabonetse. Kwanza reka tuve ku bitego. Ni igitego cya Adama Bagayoko yatsinze kuri assist ya Falngan. Donc ni umupira Kevin yatanze passe idasanzwe. Umuntu witwa Muhire Kevin mpamya neza ko ari mu bihe bye byiza yigeze agira mu gihe hano muri shampiyona y'u Rwanda kurenza ibindi bihe. Muraza kunyibutsa wenda, kuko Kevin yatanze passe abantu n'ubu ngubu basigaye mu